mu rukerera rw'uyu munsi hifashishijwe indege z'intambara ndetse hifashishijwe indege zitagira abapilote, ano madrone y'intambara, byagabye ibitero bidasanzwe ku birindiro bya M23 ndetse byongera no kurasa mu bice birimo abasivile cyangwa se muri za Minembwe. Ni nyuma yuko M23 yari yagiye itangaza ngo twebwe icyo dushyize imbere ni ugusubira inyuma tukavaho twari twafashe mu rwego rwo kugira ngo tugaragaze ko dushyigikiye inzira y'amahoro, by'umwihariko agahenge kasinywe Doha ko nta ruhande rugomba kwata ku rundi. Nubwo M23 yakomeje kugenda ivuga ngo impamvu twaje gusubukura imirwano ni uko urundi ruhande duhanganye rwo rwakomezaga kutugabaho ibitero bakoresheje indege, bakoresha amadrone, bagakomeza kutwataka. Ibyo M23 yarabivuze yimwa amatwi, by'umwihariko imiryango mpuzamahanga, ibihugu byo hanze cyangwa se abahuza, ukabona ntabwo babyitayeho, bameze nk'abadashaka kubyumva, ariko ukuri kwari guhari. Nyuma yuko n'ubundi M23 iri ku mujyi wa Uvira mu gitondo cy'uyu munsi ku itariki n'ubundi 19 hagana saa 11 nkuko ngiye kubasomera itangazo, bongeye n'ubundi bayigabaho ibitero ingabo za Kongo nabo bafatanije ingabo z'u Burundi, babagabye ibitero biteye ubwoba cyane. Ni mu itangazo n'ubundi M23 basohoye batabaza, bakomeza kugaragaza ko uruhande bahanganye n'ubwo bo barwereka ko bakeneye ko inzira y'amahoro ariyo yakemura ibibazo, bo bakomeje gushyira imbere inzira y'intambara na n'uyu munsi, ndetse batitaye no ku mategeko mpuzamahanga cyangwa se ku masezerano bagiye basinya. Reka turebe itangazo basohoye. Ni itangazo basohoye mu kanya kashize, ubwo ndaza tuhite dusimbukira ni Burundi. I Burundi hari kuvugwa ko ku munsi w'ejo hashobora kuzaba hari imyigaragambyo idasanzwe izakorerwa kuri ambasade y'igihugu cy'u Rwanda, ambasade y'Amerika, ambasade y'Ubufaransa. Mu gihugu cy'u Burundi yateguye imyigaragambyo idasanzwe, by'umwihariko ahanini ishingiye kuri izi ntambara zose ziri kuba. Reka tubanze duhere kuri iri tangazo. Ni itangazo rivuga ngo ihuriro AFC M23 riramenyesha abaturage b'igihugu n'amahanga ko ryatangaje agahenge ku ruhande rumwe, ubwo batangazaga agahenge ku ruhande rwabo bavuga bati twebwe dutanze agahenge tuvuye muri uyu mujyi. Ati ibyo twabikoze mu rwego rwo kugira ngo dufate inshingano zo gutanga amahirwe nyayo yo kugaruka kw'amahoro. Ubwo bavugaga ati twe rwose dutanze agahenge tuvuye muri Uvira nta kongera kwataka. Ati cyakora ubutegetsi bwa Kinshasa bwo bukomeje gushyira mu bikorwa umugambi wabwo wo kurimbura ku buryo bwateguwe ngo barimbura abaturage bacu mu buryo bunyuranyije ku mugaragaro n'amasezerano yose bwari bwaremeye. Ku mugaragaro bari kubikora ku manywa y'ihanga izuba riva. Itangazo rikomeza rivuga ngo ingabo z'ihuriro rishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa, iryo huriro nyine murarizi, zikomeje kugaba ibitero. Iyo bavuze ngo ingabo z'ihuriro rishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa, ubwo n'u Burundi, ugashyiramo za FDLR, ugashyiramo abacancuro, abawazarendo n'abandi. Ati ingabo z'ihuriro rishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa zikomeje kugaba ibitero bigambiriwe ku ibitero bateguye bagambiriye bakabigaba ku birindiro byacu ndetse no ku bice bituwe n'abaturage benshi. Bakomeje bavuga ngo kuri uyu wa gatanu, iri ni itangazo basohoye AFC. Ati kuri wa gatanu itariki ya 19 z'ukwezi kwa 12 guhera saa 11 za mu gitondo hari mu rukerera, ngo izo ngabo z'ihuriro bagabye ibitero bakoresheje indege zidafite abapilote, ubwo na amadrone, barangije babyohererezanya n'ingabo zirwanira ku mazi. Hari n'izindi ngabo ngo bakoresheje zanyuze mu mazi, bivugwa ko ari iz'abarundi bafatanije na rya huriro ryabo bose, ngo bohereje n'izindi ngabo baca mu mazi, drone zica mu kirere. Mbega urumva bari batangatanze. Ngo ibyo bitero babigabaga mu bice bituwe cyane, ndetse ibyo bice bikaba byari binarimo ibirindiro byacu. Ngo by'umwihariko ngo bagabye ibitero ahitwa Makobora, bo bari baturutse ahitwa Baraka. Akomeje avuga ngo saa 11 n'igice za mu gitondo izo ngabo nanone zagabye ikindi gitero kuri Minembwe. Urumva saa 11 bagabye igitero ahitwa Makobora baturutse Baraka. Hashize iminota 30, saa 11:30 z'igitondo, kumwe abantu bakiryamye, abandi baraye mu mugambi wo kuvuga ati turaza kubarasa mu rukerera. Ngo izo ngabo n'ubundi ngo mu rukerera ngo nanone ngo zagabye igitero kuri Minembwe zikoresheje drone n'imbunda ziremereye, zitera ubwoba bukabije mu baturage b'abasivili bahatuye. Ati AFC M23 irahamagarira abanyekongo n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga kwemeza no kwamagana
uku kurenga ku mategeko no kurenga ku masezerano y'agahenge ndetse no gukomeza kwicwa kw'abaturage biri gukorwa n'izi ngabo. Ati ibi bikorwa bigaragaza nta gushidikanya ko ubutegetsi bwa Kinshasa budashaka amahoro cyangwa kurinda abasivili, ahubwo bukomeje gutsimbarara ku gukomeza urugomo n'umuco wo gukora ibyaha bakumva ko batagomba kubihanirwa, kandi koko niko biri. Ibi byose biratangazwa mu nama y'umuryango w'abibumbye, barabivuze baravuga ati ibyo bitero murabizi, abasivili bari kwicwa, ingabo ziri kubagaba ibitero murabizi byose, atariko ntago mujya mubivugaho. No kubera iki? Ibyo bishobora kuba kuko Kongo bakomeje kugaragaza ibyikora ugasanga ariko muri biriya bihugu cyangwa mu miryango mpuzamahanga n'ubundi nta kintu babivuzeho. Bishobora kuba biri mu bibongerera gukomeza n'ubundi kwikorera ibyo bishakiye cyangwa se gukomeza kugaba ibyo bitero bakanica agahenge, kandi ukabona ntago kuko babamaganye nk'uko M23 yo igerageje gutabara abaturage nk'uburyo bayamaganamo, cyangwa se ubona bahagurutse bose bagahagurukira icyarimwe. Nanone n'andi makuru avuga ko ku munsi w'ejo mu Burundi hazaba imyigaragambyo idasanzwe, aho ngo bazaba bagiye kwigaragambya kuri ambasade y'Amerika, ambasade y'u Rwanda ndetse na ambasade y'Ubufaransa ndetse na ambasade y'Ububiligi ndetse ambasade zose ziri hariya. Iyo myigaragambyo ngo gahunda yayo cyangwa se ikiyihisha inyuma bazaba ari kwereka ngo isi yose ku Rwanda nyine bakomeje kurwamagana no kugaragaza ko u Rwanda rwarenze ku masezerano y'amahoro, ndetse ngo u Rwanda rukanica amategeko mpuzamahanga ngo rurasa mu Burundi. Ndetse Uburundi ngo bukaba bunazanashyira imbere cyane by'umwihariko gukomeza kugaragaza ko ngo amasezerano ya Washington mu myigaragambyo ko ngo ayo masezerano yishwe n'u Rwanda, ndetse ngo u Rwanda rutifuza amahoro muri biriya bice. Ni mu gihe nanone uyu munsi twabyutse tubona itangazo rimaze kubabwiraho cyangwa se n'amakuru yakomeje gusohoka avuga ko ngo ingabo z'u Burundi zifatanije na ririya huriro rindi ryose na Kongo aribo bagabye ibitero uyu munsi batatse ndetse bakarenga ku masezerano. Gusa imyigaragambyo y'ejo yo ngo izaba ari yo kwamagana ahubwo ko u Rwanda atari rwo ngo rwubahiriza amasezerano. Wow. Made in Rwanda. Hold on. Allô? Chou, ça va? Ça va bien chérie? Guess what? Narindi kuva UTC ndi gusohoka mbona shop icuruza ibintu by'ama made in Rwanda yitwa Intwari Collection. Bafite amashati meza, inkweto nziza, mana yanjye. Ni nabuze ikintu nzaha boyfriend wanjye. Okay. Hano mbonyemo ishati nziza yo mu Ntwari Collection, niyo nzamuha pe, kandi ndabizi azayikunda, azahita asakuza pe. Ahubwo shu ugomba kubanguka ugashakira gift your husband, and I know you will thank me later, sweetheart. I have to. Okay, turavugana shu. Kamanze nkure ndakubwira uko byagenze. Bye. Sawa. Ndetse nanone nkwibutsa ko bivugwa ko ngo Uburundi bwamaze gushyira ingabo nyinshi ku mupaka ubahuza n'u Rwanda mu rwego rw'uko bakomeje kugenda bamwe na bamwe hari amakuru avuga ko bashobora kuzagaba ibitero mu Rwanda. Reka dutegereze ubwo tuzareba ibijyanye n'iyo myigaragambyo. Ni amakuru akomeje kuvuga ko iyo myigaragambyo igiye kuba, ubwo tuzareba ibyavuyemo cyangwa se uko byari byifashe byose n'ubundi kuri ya YouTube channel yanyu, kuko ibyo ngibyo ubundi ahanini biba bikozwe cyangwa se iyo myigaragambyo kwigaragambya nk'uko nguko ku ambasade y'ibihugu nk'ibyo ngibyo, ni nk'uko Burundi buba bumeze nk'uburi gushyira igitutu kuri ibyo bihugu bababwira ati igihugu iki n'iki kiratubangamiye, mbega bashyireho igitutu kugira ngo icyo gihugu barebe ko bagifatira nk'ibihano cyangwa se bakacyamagana. N'ibintu nk'ibyo nicyo imyigaragambyo nk'iyo ngiyo ibigamije. Nanone kandi Minisiteri y'Ubutegetsi bw'imbere mu gihugu y'u Burundi ndetse n'iterambere ry'abaturage n'umutekano rusange basohoye itangazo mu gihugu cy'u Burundi. Bavugaga ati guverinoma ya Repubulika y'u Burundi ikurikirana ihangayikishijwe ati n'umutekano ndetse n'ibibazo mu byerekeranye n'ibikorwa by'ubutabazi bikomeje gutuma intambara ngo ziba nyinshi mu burasirazuba bwa Kongo, ndetse ngo bikaba byatumye i Burundi noneho haza impunzi nyinshi cyane ku bwinshi. Ati ibyo bikorwa by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ngo byatumye ngo habaho kwinjira mu Burundi kw'abaturage benshi
baje mu gusaba ubuhungiro ngo kuva ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Uburundi bukavuga ngo abanyekongo barenga ibihumbi 71 kugeza ku itariki 15 z'Ukuboza, ubwo ni mu minsi mike nk'ibiri ine ishize, ngo abanyekongo barenga ibihumbi 71 baje nk'impunzi ku Burundi, ukongeraho n'abaturage b'u Burundi bagera ku bihumbi 8,700 nabo bahise batahuka, bari basanzwe baba banakorera muri kino gihugu cya Kongo. Bari gusaba ubutabazi bavuga ati amahanga natabare, izi mpunzi ziri kwinjira mu gihugu cyacu cy'u Burundi zikeneye ubufasha bwihutirwa, bagaragaza ko ndetse mu nkambi barimo cyangwa se abantu bagiye babakirira harimo nk'ahitwa ngo ni zone Ndava cyangwa se ahitwa Kansega, ahitwa Gatumba, Vugizo, Rumonge, Kishemere na Makombe. Bavuga ko impunzi zirenga ari nyinshi cyane, ndetse ngo impunzi zuzuye bakaba barabuze n'ahandi bashyira abandi. Ati ibyo ngibyo ubwo bucucike bw'izo mpunzi kandi biri gutera ibibazo by'ubuzima, ko biravuga ko ngo indwara ya kolera ikomeje gufata izo mpunzi nyine ku bwinshi bitewe n'ukuntu bacucitse. Burundi mu yandi magambo bwatabazaga buvuga ngo imiryango mpuzamahanga n'ababishinzwe, imiryango y'abibumbye, mutabare muza n'ubufasha, igihugu cy'u Burundi gihabwe inkunga n'ubufasha kugira ngo babashe kwita kuri izo mpunzi cyangwa se izo mpunzi zifashwe mu buryo bwihuse cyane. Ndetse ibyo ngibyo bigasubirwamo n'ubundi n'igihugu cya Kongo nacyo cyari kimeze nko mu itangazo ejo n'abagejejeho nabo bari gutabaza bavuga ati hari impunzi zacu z'abanyekongo batameze neza, bari Burundi bakwiye gutabarwa, imiryango mpuzamahanga nibatabare cyangwa se izana ubufasha bwo kubitaho, ndetse abandi bakaba bari mu gihugu cya Tanzania aribo bahungiye. Reka nze mu kanya dukomeze turebe n'izindi nkuru n'ubundi zibiri kubera hirya no hino ku isi. Wibuka gukora subscribe gusa kugira ngo ube uwa mbere mu kubona amakuru yose cyangwa se bigiye biba buri kanya.